Ahaga ni saa moya za mu gitondo nibwo abaturage babonye sashi yitwa ndambiye umugi bagira ngo ni forode irimo barebyemo basanga umurambo w'umukobwa wapfuye nkuko abahageze babitangarije BTN TV banze ko amashuri yabagaragara kuvuga ntabwo turamenya ari uwahehe ariko abo tumaze kuzana kugira ngo badufashe nabo bamuzi batubwira ko yakoraga umwuga w'uburaya ariko ntabwo kugeza ino saa ntibaramenya niba yitwa nde Ibi ni ibintu bitari bisanzwe ntabwo byari bisanzwe impfu nk'izi ngizi kigaragara cyo nuko bigaragara ko yaba yicuwe nk'ahandi hantu hanyuma bakamuterura bakaza bagashyira hariya kuko igishashi arimo bigaragara ko ni igishashi kitigeze cyandura abona ko ari nko kuterura bakaza bagatereka ahangaha nanjye ndahageze numva ngo bishe umuntu ari ndimo ntaha ngiye gushaka ubwatsi Mbango bishe umuntu bamushyize mu ishashi kubona iri hashashi iri hariya nanjye niko nyisanze umuntu ntago aramenyekana ariko amakuru ko ameze ndimo numva ngo ni umuntu ngo ni umukobwa arindaya ngo yanyweraga kwa mvu n'ingoma kwagara numva nanjye niko ndi kumva bimeze nta muntu uramenya ati bimeze gute nta uramenya amakuru ntago byari bisanzwe ndagaso ahubwo nabo nakumira sha uyu muntu arakomeye pe arenze kuko urebye wa Sofia ku bantu bayizi ndambiwe Kigali urebye uburyo kunjemo ni ibintu bitangaje ni ibintu tamenya n'umuntu wateguye nyine ntago ari ibintu umuntu yahubuki uko nawe nk'umunyamakuru areba umuntu wamuze ntago ari umuntu waje amwikoreye ari ashaka kuba ni nk'imodoka wenda yamuzanye ikamugeza hariya bakaba bamwikora ndakamushyira nka hariya uko nawe Sofia ni nshyashya ntago ntawamenye ahubwo binteye ubwoba ahubwo bamukaza umutekano ahubwo mukore sekirite mukurikirana ibintu nk'ibi kuko aho tutangiye kubona ibintu nk'ibi ni ibintu bitoroshye ni ibintu bitera buri muntu wese ubwoba wabona ibintu uko bimeze ni ibintu bikomeye cyane umva ati shashira cyafunze nta muntu urayifungura ariko umutwe uri hejuru uko bigaragara amavi bayahuje n'umuntu kujya bamukunje bamushyire mu ishashi aho bisa nk'aho bamuvunaguye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe ya Karimye Jean Pierre ahamya amakuru cyakora akavuga ko batari bamenye umwirondoro w'ingwe witabye Imana gusanga ibi ntago byari bisanzwe muri uyu murenge wa Kamembe makuru twamenye saa 12 n'igice niho abantu batambutse babona ishashi amashashi manini ajya atwarwamo ibintu agira isheni bayibonye bagira ngo wenda ni ibintu abafroderi bataye bafunguye basanga nk'umuntu ntabwo imyirondoro iramenyekana ngo ntabwo bisanzwe impfu nka ziriya ntabwo zisanzwe ishobora kubaho rimwe mu myaka myinshi ariko ntabwo bisanzwe kuva nagera hano ntarabibona byadutunguye twese ko nasaba abaturage ni uko cya mbere ni ugutangira amakuru ku gihe nk'uko dukunze kubivuga turashima ko bakimara kuyimbona bahise batabaza ariko umugizi wa nabi wabikoze niyo yaba atabikoreye hariya muri batero yaciye muri batero ajya gushyira umurambo hariya icyo dusaba rero abantu ni ugukomeza gushyira imbaraga mu gucunga umutekano dufite uburyo bw'umutekano irondo rikora neza yakabaye ryabonye uwo muntu ibyo byose yagendaga mu ijoro anyura mu mayira aho yabikoreye siho yashyiriyemo uriya muntu bigaragara ko yamwiciye ahandi akaza agashyira umurambo dusaba abaturage rero ni ukumenya kwicungira umutekano no gutanga amakuru ku gihe mu cyumweru gishize nibwo mu murenge wa Gihundwe uhana imbibi n'uyu wa Kamembe umugabo yishe umugore amukubise ikintu mu mutwe mu gihe mu murenge wa Nkanka inkuba yakubise umwana na nyina gusa umwuzukuru bari bahetse ararokoka Akimana Ernest BTN TV mu batero mu karere ka Rusizi abaturage batuye mu kagari ka Mahango umurenge wa Kibungo akarere ka Ngoma bavuga ko babangamiwe n'ikibazo cy'imitangire ya serivisi ikomeje kuranga bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bari mu mudugudu n'akagari aho bavuga ko mu gihe bagejeje ikibazo kuri abayobozi babogama bashingiye ku bushobozi abaturage bafite aho bahera basaba ko bakorerwa ubuvugizi nabo bakajya bakemurirwa ibibazo nk'abandi hatarebwa abakomeye muri bo usanga babafasha bakurikije hari nk'itima basa nk'aho bajonjora barajonjora ni ukuvuga ngo bajonjora bashingiye kuko babazi ariko uwo utahatuye ntabwo bakumenya ntabwo bapfa kukumenya cyangwa bakabikora bakurikije ikene wabo kwifuza ko bakugirira neza bakagufasha bitewe ubu noneho reka nkubwire nkatwe ho babakene ushobora kugira gutya ukavuga uti ngiye kujyana nk'ikibazo cyane nabwo ushobora kukijyana ukabizita kuko nigeze kugitanga ndi naho ntuye hano imvura itaragukana aho turi abayobozi banyishyizemo aravuga ngo ndabarese
bavuga ko mbareze nta kintu byamariye ariko wowe ntabwo wowe utavuka nkaho bishoboka niyo atanga ikibazo ntibaca batuvuganira batwara twese tukaba abanyarwanda ntihaza nk'ikintu nk'icyo ntibaturanure mubane agaruka kuri iki kibazo cy'imitangire itaboneye y'abamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze zirimo akagari n'imidugudu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kibungo Murerwa Donatille yavuze ko iki kibazo atarakizi asaba abaturage kujya batanga amakuru mu gihe bahuye n'iki kibazo cy'imitangire ya serivisi itaboneye ibibazo by'abaturage nyuma hakagaragaramo kubogama hashingiwe ku bafite amikoro cyangwa ikene wabo kimwe mu kibazo gitangiye kugaragara kuri mu bayobozi b'inzego z'ibanze zirimo imidugudu n'utigari muri aka karere ka Ngoma Frigence Mubasha Nkwaya BTN TV mu karere ka Ngoma ho mu ntara y'Iburasirazuba ngo ni ikibazo gikomeye kandi kibangamiye abaturage baza kunywera mu tubari tw'urwagwa two muri centre y'ubucuruzi ya Byangabo iherereye mu murenge wa Busogo wa karere ka Musanze bitewe n'uko ubwo bwiherero buhora bufunze ngo usanga abaturage batonze umurongo bihagarika ku muryango ubwo bwiherero ndetse no ku rukuta abandi bakajya mu bisambu no mu nkengero z'utwo tubari ibi ngo bikaba biteza umwanda ukomeye cyane izi tuware turikubona nyine miryango ino bwiherero hari abantu ngica 8 bagomba kwihagarika bahagaze bose muri uko bahagarika bose babyigagira abananirwa bakanyara no mu muhanda abandi bakajya he imbere y'abatubari baje gutungurwa dusanga bufunze ariko kuba bufunze bafunze inyuma namwe muri kobera nk'abanyamakuru ntago ubona ukuntu winjira ngo ubona ukuntu wakwitunganya uko tubigenza ni ukwiyaranja gute nyine ni ukwiyaranja bamwe na bamwe hari uba wayasomye agacupa atari kubona ukuntu bihagaze ugasanga ahuriyemo nk'abantu batatu kandi ntago ari byiza mu muco nyarwanda bahuriyemo kandi ko ntafunze inyuma ku rugi ugasanga ku rugi abantu batatu barahaburiye ibyo bintu ntago ari byiza ku cyerekezo dufite mu Rwanda muri rusange ni umwanda kandi ntago dukeneye hano iwacu dukeneye isuku nguko ku mubiri ibikenewe naho tuje ikaba ikenewe noneho tuje naho ntayiboneka muravuga ngo nihagarika ku gasozi none se abantu bavuga ngo ni ubwiherero urabona aho bari kwihagarika namwe mwahageze mwahabonye aba baturage baravuga ko kubera iki kibazo cyo kubwiherero rusange bwakagombye kuba bukoreshwa n'abaza kunywera mu tubari tw'urwagwa two muri iyi santire ya Byangabo ariko ubu bwiherero bukaba buhora bufunze ngo bituma umwanda unyanyagizwa hirya no hino bigateza ingaruka z'uburwayi bukururwa n'umwanda abana bashyira ikiba kitobaje hano nibwo umwana wanjye uvuye muri garidiye n'usohoka hano yaho baba bahuzuye n'uyu uri muri iyi restaurant amazi yatemba agatoragura inzoga zihirute zikamufata ngaje ku bitaro kandi ari ikere bivuye hehe dutera abanyamakuru reka dutera ndetse n'izindi ngwara tutazi na za mikorobe tutazi nyinshi ako amaze gakabamo guhe y'amasaza gatumutse ubona mfashe wowe nk'umuneke yahita bibikibye bikibazo yahita binyandurira yego ngaruka rero zihari mbere na mbere isuku itera isuku nkeya itera uburwayi sibyo mbere na mbere ni indwara ingaruka ni uburwayi hazamo kurwara abantu bakarwara zahumbura kubera isuku nkeya ariko ndasukire hano kuba ubwiherero bw'abantu batuma inzoga kubera ko iki kibazo kibabangamiye cyane aba baturage barasaba ko ubu bwiherero rusange bwafungurwa kandi bugakorerwa isuku ihoraho kugira ngo abantu bajye babona aho biherera mu buryo bworoshye bareke kunyanyagiza imyanda hirya no hino ku cyifuzo nk'umuturage nasaba leta ikaba yaduha ubwiherero mu isantere ya Byangabo nta bwiherero buri mu isantere nta bwiherero dufite buzwi turasaba rero kugira ubuyobozi bw'umurenge ushaka ubwiherero bw'aba bantu bapimira hano mu mugogo
Kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Busogo Ntiziryayo Juste yavuze ko bagiye kureba ko bagikemura mu buryo bwihuse kugira ngo bidakomeza guteza umwanda. Ko niba ari abantu bagana utubari akaba agiye mu kabari akaba ari kagomba kuba gafite toilette. Ubwo niba badafite izo toilette turareba impamvu, ariko nicyo ngicyo cya toilette rusange ntabwo nari nkizi, naza kukireba nacyo menye ikibazo gihari. Ubwo icyo turi busange gihari n'igituma zihora zikinzwe turaza kugisuzuma tugikurikirane bufungure. Uretse kuba ubwiherero rusange bwo mu gace gakurira mu tubari tw'urwagwa muri santere y'ubucuruzi ya Byanga bubuhora bufunze, aba baturage baravuga ko bushaje, bakaba basaba ko inzego z'ubuyobozi iki kibazo nacyo zagikemura kugira ngo himakazwe isuku muri aka gace kabarizwa mu tubari tw'urwagwa muri santere ya Byanga bu. Gaston Nirembere, BTN TV.